ngibe successful ariko nyine icyo gihe ariko nyine n'umuntu nyine wabaga ari kubuza hamwe bro ndashaka ngiye guhangana kandi n'uwo nshaka guhangana nawe nuko yakubwiraga Bruce nyine afite kunara aggressive ni ari kugusupporting ari kuvuga ati ndashaka kugusupporting kugira ngo turwane ambya bro ngiye kwirwana na kabisa na byo numva nshaka gufata nkabanza nkongera nka feeling music kandi kuko icyo gihe narabananiye dukora indirimbo sinanazikunda bako numva byari bimeze nko kunsunika na Medbeat bivaho na Bernard bishyiramo uvunyinshi cyane azambwira mbabarira tugende tujye muri studio noneho rero atanga no gusoka utuntu kutu article tuvuga kuntu Christopher yazimye kuntu bitazasubirana n'ibiki ariko ngira kumva turi gusoka nkumva nitubi nafata gitari nkumva nahimba ibintu nkumva abantu guhangana nabo nago bigoye tu harakarimbo kasohotse kabi cyane kandi umuhanzi nashaka kuvugaho aragahipinga ndavuga kamera ntago ibintu byabigeze hano ndavuga mbwira Bernard ndambwira ni I think no ndi tayari kujya muri studio ahita ajya kuvugana na Nopja kugira ngo element twone ntarahura nawe gana na Nopja pangasa aradufasha cyane abantu bro muraha Christopher gift mukomeze muzimuhe ibi nibyo mba nshaka gift ziba zikuye abantu nk'aho element nyene ntarahura nawe ariko nyine Nopja turahura turaganira Nopja nawe arambwira ati niba ugiye kongera kujya muri studio urumva ariko byabaye viral abantu bose bari babizi ko nanze kujya muri studio hari ukuntu rero nigirira abafana cyane b'abahanzi hanze rero bakaziga amagara tuba bari kweri ushaka kuntu bigenda wapi men atari kuzi kuntu haba hahiye I know ariko nta mood so nje kwa element karazaraga piti kafite ibinyabupfura byinshi karaza ducaying indirimbo imwe no favorite gatoyi ngutuye element wuno munsi icyo kinyabupfura urimo uravuga shwida element cyane inshuti yanjye nuko ahubwo okay eka turaza kubigeraho okay element arazana ibinyabupfura byinshi ariko ndabanza mubwira defongeye ngira muri studio ambwira bro sinyamfa kunyurwa ibi kintu cyo kigomba kuba cyiza kandi cyane so ari cyiza cyane nibwo biba byaje kuri defa ariko ari cyiza gusa so nari kumbwira excellence bigomba kuza mu bintu ambwira ati nanjye niko nkora nyereka production y'ukuntu abantu yagiye akorana nabo ukuntu byagiye bigenda so kigiye dukora mikasa ariko no dukora mikasa Bernard afite ubwoba ari kumbwira ko ari kumbwira ati sasa rero comeback sharo kuba kubera indirimbo imwe cyangwa ebyiri cyangwa album ebyiri atari kubifite abantu n'ibiki arambwira ati actually kugira ngo ibintu binagende neza ukadomagara Mico the best so Mico the best ni mu bantu banditse kuri mikasa so actually ikintu ngiye cyamfashije gukora comeback of course harimo kudaheranwa n'ibyo byose byari bimaze kuba mfite supporting system nayo iri supportive cyane ariko n'abantu ngiye nakozwe n'abantu yaba mu kuza kwanjye na comeback nakozwe n'abantu so abantu rero nyine bari baraterateranya aravuga bati ntago twabyemera ko ibintu bibatu nta nubwo bava muri music so urumva harimo Nopja harimo Bernard harimo Bruce harimo Element akaza muri n'abasore yakamo Medbeat sakamo Medi hakamo li click na Medi bakuri nyuma Medi kabisa n'umuntu ansupporting akamwe bro bimeze bite akamwe no this it's just a feeling just give it time and see bose bari babiri inyuma kabisa ku buryo nasohoye indirimbo iri ready postingwa n'ibihanganje byinshi nyine byo mu Rwanda tangaza makuru naryo abantu benshi twabanye neza ariko nyine nago nabara abantu bose babigiye inyuma ariko it's a whole almost the whole industry ariko amazina mentioninze niyo ya mbere yabikoze wamenya makuru watumenyera makuru ya Medi ko ari inshuti yawe
na Shafi yavuye na Shafi ndabona uri kumwe nawe menya yayazanye makuru ya Meddy atatangaje ndinde kuyavuga na Meddy na mu buzima bwawe se ho ubone nkunda The Ben cyane mu buzima bwawe na ahantu The Ben wahuriramo ko numvamo Meddy nkumvamo Bruce Melody The Ben na ahantu aziramo mu miririmbire yawe cyane na comeback cyangwa icyo aricyo cyose yaba ni no Ben rero icyo gihe ntago Ben ahubwo we ahantu yazi we yamfashije vuga ni mukuza kwanjye like muri breakthrough n'umuntu wa making sure ko akambwira abantu niyo kuvugisha actually yaranyandikiye ariko Ben rero yandikaga kandi ibintu byinshi ukavuga ntabwo umustar kameme yaba free gutya ararondogora bacyita kurondogora Ben rero yaramfashije cyane gukora breakthrough I don't know akamfasha njyewe atari gufasha ngo lebo nabagama so kambwira kuntu ibintu bigenda nigeze no gushaka ngo kuranza ngo kwiga arambwira ati wowe warasaze urajya kwiga se ngo uretse umuziki muri free time yawe uzajya ukora iki ubwo ndiri gusaba iminota ingahe bikorane Ndumva nzamura muri Godfather iyi telefone ngiye kuyikoresha none se akabazo k'amatsiko ncishamo kanyaruka nayo umutego ugwemo Ben na Bruce Melody watwara nde bro nje izi stuff sinjya nzitatininga nago nta number 1 gute na number 1 na artiste buri wese afite icyo kundirwa urumva na bose n'inshuti zanjye bombi number 1 gute man buri uzuko urabona ikadufata umwana X uzamutse ejo bundi ushobora gushaka ikintu arusha Christophe maze imyaka ku mugani na Shafi ngo 60 ukakibona so icyo kintu ntabwo nigeze nyitatininga ndabona narababwiye I don't think you should have done this kwera ko muri kwica amazina yanyu kandi n'ubundi baza gukora concert batabigize intambara n'ubundi ntago Bruce asanzwe yuza iriya ball wenyine Ben yuza wenyine Bruce yaramunaniye hari muri covid sinayiririmbyemo se ntumwiteho n'umunyamategeko ataza kuzana amarangamutima ye ndumva nari ngifite ijambo nari nkibaza Christophe ikibazo cya nyuma se mubaze njye se ko mufite ntabwo ncika Tofa ugira gutya abandi bahanzi niki nuwe mwihariko nk'umwana w'umusore nk'umujene urimo kwiyubaka tubona abantu benshi bafite inzozi zo kujya kwa mu mahanga abagira muri Amerika bagajyayo The Ben yaragiye aratoroka ufite abantu bose abakubanjirije bose bagiye muri Amerika baratoroka ndetse nabo mwaziye rimwe n'abari inyuma yawe social muri yagiye mu Bubiligi ageze ashaka kubigana atorokera mu Budage agezeyo ajya gukora mu kabara mu kubita icupa agiye kwifuza atanze mituweli biba ngombwa ko bayanga ahita ataha wagize gutya Christophe nkubona muri Amerika tubona igihe kiragera urongeye ufunze imizigo yawe uratashye Christophe niki kiri mu Rwanda cy'umwihariko cyatumye utajya gukora amafaranga muri Amerika nk'abandi bagenzi bawe bakubanjirije nakubarira nkagera mu bantu barenga 20 bagiye bafata nk'uyu muziki bakawugira visa ibatwara bakambuka bacarira n'urababona bagaba umutari bari muri ntabwo nakurondorera amazina abaje nyuma yawe abaje mbere yawe ntawagiye ngo agaruke byagenze bite niki nuwe mwihariko niki kiri special wabonye tugomba kiri mu rugo tugomba kugisiga ukavuga ngo nzasubira i Kigali nsubire i Nyamirambo ukagera muri Amerika ukagaruka ubundi rero njye ndi patriotic cyane nkunda igihugu cyanjye bimenyesha iki patriotic nkunda igihugu cyanjye umuntu uri patriotic ni umuntu ufite urukundo rw'igihugu okay kubera nsoma n'ibitabo byinshi by'umuco ibintu byinshi kuntu bimeze ariko iyo hari urwego ugeraho rwo gukunda igihugu ukagera ukagitekerereza ukavuga uti nk'ubu ngubu abantu bose bashaka kugenda ubu ngubu abantu bose babonye visa mu gihugu hasigaramo nde
kandi noneho ahantu tuba dushaka kujya biriya bintu byakozwe n'abantu kandi natwe turi abandi. So rero I think this is the right time ko twumva tuba hano. Iyo umaze kumva ahantu ari mu rugo, buriya kugira mu rugo ni ibintu bikomeye cyane, no muri Bible uzarebe abantu badafite iwabo bataha bava muri za mu Israel bataha, kugira mu rugo. Niyo mpamvu habaye urugamba rwo kubohora igihugu kugira ngo abantu bagire mu rugo. Kuba rero ufite mu rugo ntumve ko ahantu nyine ufite uburenganzira, ahantu uri connecté, ahantu mu rugo nyine. So mba numva ntahava, ahubwo ibiri hariya byiza bituma abantu bajya kwirukira, nkumva kucyo nshobora kubikoraho ngiye nabizana hano. You know, so rero nka bumwe mu bantu babikoze, niyo mpamvu ntago nahakorera ko ntago ibintu byose bimeze neza, ariko at least ndashaka kuba umwe mu bantu bazabifixa hanyuma generation zindi, ahubwo tukazaga natwe bashaka kuza bagenda. Nagiye muri Canada banavuga ngo naragiye Burundu, nagiye muri actually hari nubwo ngenda simbi post nka Dumba subizi ko last year nza nta muntu wari ubizi ko ndi muri Canada. Ariko nyine aho babimenye bakavuga ngo ngo ntagazagaruka, no hari igihe bivuga ngo ntagazagaruka kandi bakabivuga noneho nageze mu Rwanda. So ntago nkunda kuba hanze, Imana ibimfashije impaye umugisha neza nkuko nayo usabye yawumpera hano ndi hano mu Rwanda kugira ngo njye hagire n'abandi banyarwanda ba benefitinga. Sinzi ngo difana niba afite ikindi kibazo, ariko ngereka nkomerezaho niki cyagukuye muri Kina Music. Kose ndumva ko ngiye kurangiza n'ubundi kubona ndi ahantu hihishe wambabariye garamfurere nkabaza icyanyuma. Sawa rangiza, ariko icyo yacyumvise. Icyanyuma ntabwo ndi butinde. Kristo, ejo nabonye ikiganiro wakoze, niba ari ibyakira niba ari ibya none, ariko I think ni vuba, uvuga ko uri single. Ibivugwa ko ibyo byose niki kugarura mu rugo ari urukundo rwagusajije, ukundana n'uwo wowe wita ex cyangwa navuga ko batagikundana. Umukobwa w'umunyamakuru kuri televiziyo Rwanda Abera Martina, bivugwa ko mu bantu cyangwa muri twego tuvuga ko byarangiye mutagikundana, ariko amakuru agera ku Kasamutwe akambwira ko ahubwo ari bw'urukundo ruri kugurumana, ariko mwabyimye itangazamakuru, ariyo mpamvu wanze kumusiga inyuma, ariyo mpamvu utazibukira ngo musige inyuma Martina ko mukiri mu rukundo, aho mwashatse kwivana mu itangazamakuru, ariko urukundo rwanyu rukigurumana. Nibyo uracyakundana na Martina umukozi wa RBA? Yaza ariko kibajijwe nabi. Akibaze gute? Bibaze nte? Ariko mbaza niba tugikundana atambajije niba twarakundanye, niyo byagakwiye kuba byaraheye. Gukundana mwarakundanye? Ariko oya. Ahubwo uriya mukobwa mushobora kuba Christopher, mushobora kuba mutarakundanye ariko mwarakoze ibindi bintu. Barakundanye. Twakoze ama interviews. No. Barakundanye. Christopher, mwakundanye mbere yuko akundana n'uriya musore umwe wafunzwe, agafungana na mugenzi we, amakuru bakwanya afite, agakundana na mugenzi we, umukobwa yabasuye akagwa mu nzu, umwana w'umusirikari. So gukundana na Martina mwarakundanye, urukumva kuba mwarakundanye n'igihe wazaga muri Amerika. Wenda okay, ntabwo mbihamye 100%. Nibyo biganira, ariko nabyo yabitubwira ibyo baganiye. Ariko okay, ariko numpakanira nka nyirubwite ndaza kubyakira tubyite rumors, ariko ku makuru yariho kashe nuko wari muri relationship n'uriya mukobwa. Erega kuba byaravuzwe ibyo ngibyo ndabyemera. Hanyuma I think n'impamvu byavuzwe nabyo nshobora kuzemeramo, ariko ntabwo ngiye nigeze njya muri relation n'uriya mwana w'umukobwa. Ntabwo nigeze njya muri relation. Chris, karibu ku mihanda. Imihanda ngiye nyihoraho njyewe hari ukuntu rero nyanshishika abantu bakagira ngo nshobora kuba offended cyangwa ngo nuko ndi unbothered. Ibintu nk'ibyo babivuze ntabwo njya kwisobanura, cyitse ngo gutya muye n'umuntu akabizanaho we can talk about it, ariko it doesn't mean ko mba offended ngo mvuge ngo numve nabuze abamwirwa. No, ntabwo twakundanye hano basaza ngo barakundanye. No. Mbwira Kristo, mbwira Shafi mu magambo abiri. Shafi ni muntu ki kuri wowe? Shafi ni umuntu nabanje gupinga, ariko ngiza gusanga ari umwana mwiza, ntari birye. Shafi nza kubona mwarahuje,
n'umwana mwiza. Okay, Shafi mu magambo abiri, Shafi ni muntu ki uramutse umubwiye abantu? Dumba urakoze, ntabwo nongera kubaza. Ikibazo nyuma. Shafi turapingana ariko ni inshuti yanjye. Ukuntu ateye rero ni akomana bro. Baga kibaga reka kugisigiramo nta kinyabaga. Yeah, so ni inshuti yanjye. Ni inshuti yanjye cyane ku buryo byarenze n'inshuti ikajya no muri famille. Umuntu uvugana na mama we, nawe uvugana n'aba siblings banjye, ni byarenze bisanzwe. Hanyuma rero nyine akaba muri industry burya dufite kuntu Shafi phone yanjye kuzima genzanira charge. Tuma umukozi wawe muri industry. Nakubwiye niyo mpamvu nicyo kibazo cyo gucumbika wajya urentinga. Uretse gato Shafi bari kumwe? Shafi yacumbitse kwa Kristo. Shafi nkubaza akantu niba ntacyo bitwaye. Shafi acumbitse kwa Christopher nagafite harara. Oya ntabwo yahabura. Arara mu ntebe. Christopher twereka intebe Shafi araramo. Hano dufite ibyumba bihagije, ntago abashyitsi barara ku ntebe. Ufite igitanda wamugeneye? Erega ntago ari kuba hano, ni ukubera ko ari mu cyumba rumwe. Ni ukubera ko ari hano nyine ubu ngubu hari mafite studio n'ibikiso arahakorera. Akaba Chrétien nawe ukora amavideo, ni nawe wakoze Serela, nawe bari hano. So hari ukuntu rero mu buryo umwe cyangwa ubundi nyine abagomba kuza hano kenshi. Umva ngo badashaka kubaza n'ikibazo. Wagwan Shafi iyo ntebe ya Christopher nayiryamye mirahanda. Ariko najya negamo utuntu tw'udukwasi. Shafi. Yo. What's up? Wagwan. Yo, he's good father. How are you doing? I'm doing good, bro. Mezit. Fresh. Wari father tamanye ruzungu Burundi. Kasia buroro. Ikibazo ari. Ni ikibazo. Shafi, first of all, grazie Musa. Pole sana kabisa. Pole sana. Ya ntabwo uriye bibaho komera cyane uri umuntu w'umugabo. Life man. Ikibazo kimwe nshaka kubaza ariko kiraza kuko offendingamo gatoya, reka nisegure. Hari icyo bitwaye uri free cyangwa wakwata ikibazo cyane? Nta kibazo. Menu umuceri. Shafi byavuzwe kenshi birenze rimwe. Bivugwa ko hari ukuntu urukundo rwawe ruba rwinshi rukarenga Arisi utureba, ariko ukabashobora no kureba Dumba ukamureba akana ko mu jisho. Ngo nanze kuvuga amagambo mazina yawe. Ibyo bintu ukuri kwako kwaba ari ukuhe? Hari amashusho yabo yasohotse, amafoto asohoka uri kumwe n'umwe mu banyarwanda kazi babaga muri Amerika baje kuza mu Rwanda ho bita Eric Semuhungu Goregore. Bivuga ko mwigeze kugirana umubano wihariye. Shafi, nibyo uri umutinganyi? Okay, none reka mbaze ibibazo bibiri. Shafi umwana w'umusiramu n'aba bana. Musa uransubiza ubabere kandi ndabandi kwisemura. Shafi umwana w'umusiramu n'aba bana. Ntacyo. Ikibazo cya mbere. Yes sir. Semungu si umuntu wese bamunanye mu ifoto bivuze ko nyine aba ari umutinganyi cyangwa oya akunda abagabo? Oya ntabwo ari byo, ariko impamvu ndagusobanurira impamvu byagenze uko nuko nawe mu kububaza uko twaramubajije nko mu mwaka ushize natekereza ibintu harabyumvishe. Eric yakubisaga twenga risetsa ntiyahakana ko ari umubano, nyuma aza kuvuga ngo ni umubano usanzwe, ariko agaseko ke kadusize muri KSS. Urumva? Oya. Ariko noneho ibyo Shafi ibyo
ibyo ngibyo bigaterwa no kuva twakumenya nk'umusore wakunzwe n'abakobwa benshi, kuva wasohora akabanga. Ndibuka abana bo muri Ottawa, abana twari duturanye muri Ottawa bateruye ingutiya bazikubita ibicu, batuye umuntu nuwahe ko dusaze, ariko Shafi kugeza aya masaha nturatugaragariza umukobwa mukundana. Christopher nguwe impande None se muri video nkoresha abajama. Urumva so kubona ibi bintu iyo nkoze video ndi kuririmba indirimbo nkoresha abajama muri video. Reka kuvanga akazi n'ubuzima bwawe. Bamara nkoresha umuvixen n'umujama. Oya. Okay, ngaho dushirireho umuco umusabi, dushirireho umuco hanyuma dukomezanye na album y'umusaza. Njyewe ukuntu nteye, I think ndeba abantu mu buryo buri human form, ntago ndeba imyumvire, imyemerere, preference n'ibiki. Njye nkunda abantu muri in general. So ariko tukaba dufite ikibazo cy'uko nyine urungano rugari dukorera umuziki nyine hari ukuntu bashimishwa no gupushinga amagenda atariyo. Yego. Dore ko njyewe kuba naratangiriye umuziki muri diaspora nari hano mu Rwanda, abantu benshi nyine ntago bari banzi, so byari byoroshye gucrea nyine ibintu by'inkuru bidafatika kugira ngo bagire ikintu nyine bansanisha nacyo, you know. Nta kindi kibiri muri ibyo ngibyo. Njye se muhungu ukuntu twanamenyanye, radio yitaba Imana, the legendary. Nabonye ari guposta kuri Snapchat utuvideo twe dusekeje, mfata screen record ndabipostinga. Abantu nyine urabizi se mungu nyine ukuntu yimereye n'umusazi, so abantu baza kunyandikira bambwira ngo ndi kumubulinga kubera nyine ukuntu ameze, cyangwa turi kumuseka. Uzi ko akundi bavuga ngo you're not laughing with someone, you're laughing at them. Yeah. Homophobic. Yeah man, so nyine mbirika ko nta kibazo ngiye mfite kuri Semungu. Ni umuntu nk'abandi, ni umunyarwanda nkanjye, you know, ni umuvandimwe. So ni muri ubwo buryo nuko abantu babifashe nyine ukundi nta kindi. Umwana w'umusiramu narimba iyo nsanga umutinganyisha narimba wese kuri umutinganye nturi umuyisilamu Dumba. Astagfirullah Shafi, astagfirullah. We nturi umutinganye w'umuyisilamu. Astaghfirullah. So Shafi, ntabwo twaba abatinganyi babiri mu idini. Shafi ariko urumva ntabwo iki kintu, ntabwo izi rumors ziturutse kuri God fata byaravuze ahantu hose. Ushaka kuvuga iki men? Dumba ushaka kuvuga wavuze ko ari umutinganyi ariko ntabwo ashaka undi muyisilamu waba umutinganyi nkawe. Ariko ari umuntu w'umutinganyi izina ry'abasilamu hano. Izina ry'abasilamu. Inde. Njyewe narabyemeye ko ndiwe wariyakiriye. Nariyakiriye. Rero Shafi, ibyo bintu urimo uragenda wibuzabuza birakureba. Reka mbigusigire wowe kabisa. Reka mbigusigire ntabwo twaba babiri. Reka nigumire kabisa ku bana. Ntabwo tuzakubera ukaminga nugaruka muri LGBT uje gufata amafaranga. LGBT ABCDFG. Uracyafite question za Mureke kino gipeti Oya n'abantu me. No, nani Shafi. Abonye yahiye none nasha iki kintu cyahoraga kindya. Iki kintu cyahoraga kindya nshaka kuzakibaza Shafi. Urumva? Nshaka kuzakubaza iki kintu kuko urukumva. Iyo ibintu byagiye kuriya mbere buri harukuntu nanjye burameze nk'umuntu mfitemo ukuntu meze, mfitemo ibisazi mbere nabanje kwiyumvamo nyine nko barabatse ngo ni gati gato yaturukaye. Ariko none bakanabwira ko wiyemera wirata, ariko nyuma nza gusanga ntari biryawe. Arantu bigeze kunyura gutya nsanga ntari biryawe, uri umuntu muzima. Urumva? Umugabo se n'uwuhe hite ebyiri. Oya, no, bro, shafarakoze kuva afite hit ebyiri. Izo yabafite zose shafarakoze. Dumba industry mazimo igihe gito ntago wamenya uburejande bwanjye. You've been here for 15 years. Ibintu byinshi byo kwiga.
sawa nyine. Dumba, thank you so much. Thank you. Yeah, Thank you. no, Thank you, really. Shafi. Nani, Shafi, thank you, big man. Oh, yo, bless up, man. Thank you God. Tofa. Muri aho ngaho Bakira interview yawe, man. nta kintu Christopher nta kintu uvugana n'umuntu ufite hit ebyiri. Then ndashaka kujoininga nanjye mbaze uyu mujya mu bibazo. Oya. Munyemvite. Dumba ntukafate underground ngo uze n'abastari. Thank you so much. Munyemvita uyu musano ubeshya imyaka ngiye mu kubita ibibazo, man. Genda mu cyumba ugaraba Hari umuntu uri kubwira ngo waretse ngo umuziki kuri uwo muyisilamu koko. No? haram. none se ibintu abantu bakora amafuti menshi nibo bakunda kugira inama abantu cyane. Warebye ibyawe, warebye life yawe, ugakora iby'ubisilamu butegeka, nanjye nkamenya uko nimenyera ibyawe. Ngojya guteka. ari kureba mu nkono yanjye iyo iri gushirira. sawa nyine. Tofa nagaruke. Yo, bless up, man. Genda giye. Urakoze cyane. Uri stubborn ndabibonye. Christopher ntukazajya ureba abantu bananiwe, abantu bafite hit ebyiri mu bantu. Urumva taturi hariya sinzi umuntu avuze ibintu byo kuzamura abana ngo nazamuye abandi, dore nguyu dore nuri ngimba ndi kuzamura. By the way, mfite abantu benshi nagiye ngira uruhare mu muziki yabo. Nuko ahubwo nkakunda ku ama credits ngo bambwire ngo Shafi ndagusora. So nuko nakunda ama credits nkunda gukorera ibintu inyuma, niba ari umuntu mfashije nyine nkamufasha we akana benefiting aho ikintu kiri cyaye, ariko nyine nta kumvuga ntabwo numva ari ngombwa no kumishoninga amazina, usibye nka Shafi nawe baje hano gucumbikisha no gukoresha imiziki no kwandikisha no kurikira no kurya. Ubu ngubu uraza kubaho ngaho ibiryo byashize kandi Shafi ratio irashira vuba. Boya dusigaye tujya mbere kugira ngo ataza kudusaba. Ikibazo bari baravuga kuri Shafi, abantu benshi bajya bakikubaza, bajya bavuga ko uri umuntu wiyemera. Ubivuga ntabwo ari bwumve ko abantu bavuga ko wiyemera. Nabyumva kabisa. Ubivuga iki? Ariko nta nubwo mbiyakana. Bro, kubera iki se ntakwiyemera men? Like kwiyemera bitwaye iki? Kwiyemera nta kintu na kimwe bitwaye. Reka nsobanurire no point, sibyo? Kwiyemera bituma wibaha, kwiyemera bituma uvuga uti kwanza umuntu w'umunyarwanda wese agakwiye kuba yiyemera. Bagakwiye kuba ufite boundaries, ufite ahantu batarenga, bagakwiye kuba, and there's nothing wrong in kwiyemera, kwiyumva, urumva upfa kutagira usuzugura. Ntabwo rero nta muntu nasuzuguye, nta muntu numva ndenze kurusha, ariko ngiwe gutya meze mba numva nta kibazo na kimwe mfitanye nanjye nubwo buryo niyemeramo. Okay, Christopher, hari ukuntu twebwe nk'abafana tuba dufite freedom yo kuvuga, yo guhanganisha abantu, cyangwa tukavuga ngo Chris ni uwa mbere cyangwa Alice ni uwa mbere cyangwa bla bla, tuba dufite freedom yo kuvuga, yo kubagereranya uko tubishaka. Ese ubona nyine umusani, umuhanzi kuvuga ko arenze, hari ikibazo bivugamo? Nibyo ngibyo nyine ndi kuvuga, kwiyemera ari ikintu cy'ukaba umuntu uri hambo nyine muganira mukagira na conversation zimeze neza tu. So icyo ni ikintu cyo kwaprecier ku buryo nyine umuntu niba okay nge ntabwo wenda mfite ubushobozi bwo kugenda mvuge ngo ndarenze ngo cyangwa ngo ndi uwa mbere cyangwa ngo ntabwo nkunda kwivugaho, ariko umuntu ubivuze nta nukunguka babyumva kandi n'igihe akenshi bari byo men. Ikibazo cyanjye nari nabashije ngo difata nciramo, niki cyagukuye muri Kina Music?
nibwo bwa mbere ngira ngo umuntu akikubaza straight like that. No, urumva Kina Music twakoranye Kina Music twasinye contrat twari dufitanye yagombaga kuzajya imara imyaka 3 ariko igomba kuba renewable ishobora kuvugururwa. Then imyaka 3 ya mbere irarangira turavugurura indi 3 and then tumara ikindi gihe turi gukora noneho mu bintu bimeze nk'ubushuti na famille. Igihe kigeze rero numva birahagije, numva ibyo nakoranye n'abantu birahagije, ntago nari renewinze contract ahubwo mbwira Clement ko nshaka kujya gutangira kwikorana. Kina Music nta kidasanzwe. Kina ngoye igihe wabaye muri Kina Music hari hit wakoreyeyo iyihe? Nyinshi cyane actually nakoreyeyo album yose ya hit, iriho za iri joro, iriho za habona, iriho za ndabyemeye, iriho za uwo munsi, iriho star, iriho nakoreye amahit, amahits menshi cyane nakoreye. Abantu bajya bavuga ko impamvu bavuyeyo nuko bajyaga bashyira Knowless imbere wowe bakakwihorera. Ibyo ngibyo nanjye ndabyumva, rega ari ibintu natwe twumva ukabyumvira rimwe n'abafana. Nanjye nagiye numva byinshi cyane bro, biragoye ko abartiste babiri bavuga ngo ushyize imbere umwe kwanza ari mu artiste mukuru wabimekinze w'umukobwa ku buryo ntabwo twabuze twari guhanganira iki, nta kintu cyari cyo guhanganira ku buryo nta kintu cyari cyo guhanganira kabisa, cyangwa se ngo niyo bamushyira imbere se byari bari kumushyira imbere se bingana iki undi wa kabiri. Njyewe I believe muri music nkora cyane ku buryo niyo washyira imbere umuntu nta kintu byantwara, kuko birangira music n'ubundi isobanutse tu, ntabwo akundisha umuntu abantu badafite gahunda kumukora. So kuva wava muri Kina Music iyi yo album ya mbere ukoze cyangwa nyuma yaho hari yindi wari wakoze? Kuko nari nzi ko nyiva muri Kina Music muri 2017 nahise nsohora album yitwa Ijuru Rito, iyi ngiyi ya kabiri nkoze kumvemo muri Kina Music. nakoreye album imwe and then mvuyeyo nkora indi, iyi ngiyi ya kabiri. none se ubona Dumba reka gomeze mbaze baze yakubajije ese Dumba ikankubaza izi numbers niko zisanzwe zimera cyangwa ni izi numbers nyinshi? Biterwa n'umuntu aje, wowe nabidanje urazikwiye. Biterwa n'umuntu na brand yo kwinjira, the more the brand the more the numbers. Okay. Urumva iyo uzanye umuntu adatwika cyane nk'ubu ngubu katuvuge uvuyeho tukahita tuzana nka Shafa akava mu gikoni akaza aho ngaha bihita bimanuka. Ubu ngubu ari koza imodoka hanze. Nawe yoza imodoka iyo ngiyo. Nuza ko Godfather yarimo arakubaza umunyamakuru uramwihakana, n'uyu Alice nawe yakubaza hari umuntu wakubajije aho uzarongorera, nabyo uvuga ko igihe ntabwo kiragera cyangwa uracyategereje. Do you have a girlfriend? Ufite girlfriend umukunzi? Niba utamufite ugiye kumwihakana nayo, iyo bigeze igihe cyose ubigenza gute? Undi kumutigita byahatari bene. Ejo nagize anniversaire ntekereje ku undi kumutigita fo. Ejo nagize anniversaire ntekereza imyaka maze kugira navuga ngubu umugirlfriend ngomba kuba mufite kugira ngo azavemo na fiance, abemo n'umugore anambyarira abana. Urumva narakererewe agahigo nkamereye kwa kundi uzina ndi gutigita kuri album. Ko ndi gutigita ku mukobwa. Uheruka girlfriend ryari? Imyaka 4. Imyaka 4 ishize nta wundi mukobwa wari wagire?
umaze imyaka ine, yeah. umaze imyaka ine udahuza imibiri. Donc iyo myaka ikibazo ntabwo ari cyo warumbajije. Bamwita Tofa. Uwo ni we Dumba ntabwo umaze imyaka ine udafite girlfriend. Katuvuge iki kibazo cyanjye majije hanyuma ushatse kugisubiza byagenda gute? Bamugisubiza. Muzwo mushaka urumva ndi no ku muhigo urashaka ko nza kwiteza abantu. Banyarwandakazi barundi ushobora kurongora umurundi kazi. Abarundi kazi bavuga cyane. Oh la la. Urabakunda cyane. Abonetse na muri hano. Yeah. Umunyamurenge? Abanyamurenge bo n'abantu bandi cyane. Jewe ndi flexible, apfa kuba ari umuntu, akaba n'umukobwa. Abanyarwandakazi, umuzungukazi. Koze nshobora kuguha pasi y'umuzungu hano mu Québécoise. Bakebeko bagira accent y'igifaransa iri bizarre ariko twareba ibyabo. Banyarwandakazi, barundi kazi, banyamurenge kazi, n'abanyamasisi murimo Christopher ari single and searching. Siko mbivuze neza ra single and searching. Cyane kabisa. Nk'ubu haramutse havuyeho umukobwa hano akaza akavuga ati Christopher njyewe ndaje ndizanye wabigenza gute? Ariko nanone hari aho bigomba kubanza guca mukagomba kuza tukamenyana. We can spend some time together, tukareba icyavamo ariko nyine sibwo. Agomba kubaho isuzumwa. Waba nkaho kuzaniye umukobwa ukamusuzuma akakanya. Berega barahari ubu ngubu nkamuzamura ukamusuzuma. Ibyo bya bindi bitabera mu Rwanda. Dumba wareka tukavuga ku muziki. Dumba ugerageza usuzume. Ukuntu icyo gice Dumba gikunda. Dumba ndashaka kumanaginga. Oya Christopher nesi porose si bisanzwe. Amalive yawe yose wananja nkumva uri kubwira umukobwa ngo hindukira turebe ari gembere shishishuri ringa ku mana yanjye. Izo ni live nakoraga kuri Instagram narabiretse ibyo bintu nge ubu nsigaye mbaza ibibazo bijyanye n'umuziki gusa. Uko ye uwo no muziki warusubiye kuri Instagram tugaruke kuri TikTok please muri 2026 bro chill 2026 tubisigari. Okay Chris mfite ikibazo jewe. Ubu ngubu hari management uri gukorana nayo ese ni ngombwa ko umuhanzi agira management? Ntabwo wakora music wenyine ntabwo music iragoye gusa ahubwo management dukorana nabo ni abantu batakunda kujya kuri sport bakora ibintu nyuma y'amarido. ariko irahari kandi bakora neza cyane. So none uriya murumuna wawe mwakoranye indirimbo na Kivumbi asanzwe aririmba cyangwa iriya niyo ndirimbo ya mbere agaragayemo? Iriya ni indirimbo ye ya gatatu agaragayemo. Actually bari bamaze iminsi bashutinga na murumuna wanjye ari mukuru we. I don't know if it makes sense. Bari hafi gusohora n'indirimbo. He's good. Ari signed na label ikorera Dubai. Ubundi muziki iri hanze abantu bashobora kumubona. Genda wandike spin kuri YouTube right away. Okay. Indirimbo nziza afite indirimbo nziza nyinshi muri style ye mugere mwandike spin muraza kumubona indirimbo ze nziza cyane. That's good. Christopher. Hano hari ikibazo nanone niba wajibwiye ku ubu ngubu album ni actually ni we yakibaje album kubera iki mukora album kandi abantu baza kubasaba singles mukirangiza album?
ni ukubera ko turashaka ko abantu batumenya, urumva hari ukuntu nkanjye njyewe nzi abantu bamfashe nk'umuntu uririmba zuke gusa, kandi njyewe zuke buriya banayikopoje mu kunda biransetse bwa mbere nyikora. So nshoboye ibintu byinshi, mfite indirimbo zitwa za Belong to Me, mfite indirimbo zitwa za To Us, ama R&B, mfite ama funk, mfite ama piano y'ama 3 steps, so I can do a lot of things. Rero ari uvuga uti kugira ngo abantu bakunda ibihangano byanjye batanyanga on one go, reka ntanga ibintu byose mfite, hanyuma nana profite n'introducing new things that I can do abantu batari bazi, ariko nanone bitagiye muri risk zo kubura numbers. Jewe iyo ni purpose ya album. Ikindi nashaka no gushowing off mo kidogo nko nabibabwiye kugira ngo abantu batazongera gupfa kungereranya n'abantu tarenze. Ni yihe ndirimbo iri kuri album wumva ko ari indirimbo wowe yakoze cyane cyangwa yagukoreye cyangwa abantu bakunda, indirimbo wumva ko nyine iri precious kuri album, noneho nurangiza kuyitubwira unayituririmbiremo? Sasa kuri album indirimbo zose uko ari 9 byarananiye, urumva twahisemo indirimbo 9 kabisa za hatari. I think navuga nka Ndicuza, navuga soko ngikuziba zose. Ndicuza, Belong to Me, ndumva navuga Ndicuza, Belong to Me, To Us. Ese nanzaza n'amasambo ko ari sawa. Ingiye kamitemo uturirimbireho Nzaza. Ako gitari yanjye rero. Ufite gitari? Nukagenda mumure baraje, araje ni mwiza mu Rwanda, mumure barasa n'akazuba, numamagara nzaza, nimugire ibirori nzaza, nimwibaruka nabwo nzaza, nzaza mama we nzaza. Christopher. Christopher. Safari muri comment yateye akavuyo. Ase niki kivuye none? Mu mwaka telefone. Telefone ni mu gitarari. Telefone ni mu maboko atari meza. Shafi ni nkubaganye. Mbuze kuntu atona cameraman. Ibintu si byanjye rwose. Oya wogumaho ni wo dushaka. Dore hano ari dore ya ntebe nakubwiye, dore ya ntebe sinababwiye abanyarwanda akazi ko Shafi baba bamucumbikiye mu ntebe. Uriya so Shafi niba mucumbikiye mu ntebe si hari yari. Nabi. Shafi avuye kwa Christopher koza imodoka, ahise agenda kuryama nijoro aho agomba kuryama. Arushe. Ahise ajya kuryama. Promotion ntabwo uri umuntu ukunze gupromotinga kwiruka inyuma y'umuziki, urimo urapromotinga nk'uko wavuga ba Bruce Melody bajya babikora. Most of the times umeze nka ba Medukunu bakoraga indirimbo wahitaga hanze ikijyana, uretse ko nyine n'ubundi wabaga waririmbye neza. Kubera iki ubu ngubu wumvishe ko bikenewe ko wakora media tour? Ibintu byarahindutse, ikindi nari maze imyaka myinshi nahura n'abantu. I felt like I had to do it kubera not only for me or for the promotion, but also for my fans. You know, bakamenya wa mugani ngumvuga nte mbyumva nte numvaga ari ibintu ngomba abafana n'itangazamakuru. Ariko n'itangazamakuru byaramfashije igihe kirekire, njyewe nta kintu mba, so nanjye narabuze reka nanjye ngira icyo mbikoraho. So nibi ngibi biri mu buryo bwo gupromoting indirimbo yawe ariko giving back to the media.
yeah. nawe uri umuntu wamfashe uribuka ku concert nari mfite Montreal na Ottawa warazigiye pe rwose ku buryo ntacyo nakwima nani ngifite ikindi n'ukuntu hari umuzungukazi yigeze kubwira ngo ibiri rimwe ngo gicinye ebyiri ngo why would you kill a bird ngo ibuye rimwe ngo gikinyoni ebyiri akavuga ngo why would you kill a bird ngo kubera iki wakwica ikinyoni so wenda si ukwica inyoni ariko ni ikintu kibaho harimo n'ibintu byinshi harimo n'agakemistry ariko ufitanye n'umuntu buriya muri kuntavirenga udasanzwe muganira productive. I don't think ko byakoroha cyangwa se byanaba byiza ariko iri joro n'indirimbo ya mbere je nabanje kumenya nyine wari waririmbye na Dani Nanone. Dani Nanone ufite amakuru ye cyane ni inshuti yawe ra? Turavugana. I think yaje na hano nko mu mezi nkangashije. None ko ubitekerezaho iki ko mwese mwigeze kuzimira rimwe mugarukira icyarimwe? Niki wabivuga? Generation yacu nta mikino twaje tuje buriya Dani Bruce ako nino generation twaje nta blague gisa cy'inganzo gisa ni nyuma yacu so twebwe umuntu waje akabimakinga twaje ari competition ya danger urumva hari Meddy na Ben barabanye buryo abantu nta kindi kintu bashaka kumva ku buryo koraga n'indirimbo ikaba instar ariko ugakomeza ukaba uri umuntu usanzwe indirimbo zikakurusha power. Indirimbo igaza King James nawe yari kurwana bigeze harafatisha ariko urumva hakaba hejuru Ben na Meddy then James of course na Knowless icyo gihe n'abasigaye bose urumva harimo ba Urban Boys ba Dream Boys nanjye na Bruce tukajya munsi ibintu tukabyanga kubi rero twavuga ko si bro atipe baraturusha kuririmba se umva turarwana kabisa ibana tukajya gukora ama audio ya fresh kubwo bwana uko indirimbo uvuga uti umuntu wakunze Meddy nanjye aranyumva kandi arumva ndenze cyangwa se umuntu akunze Ben so arukuntu rero kwa twahuye na challenges zo kwistablishinga muri music industry ntago ikindi twebwe turi n'abantu nyine bagenda bakiga bagenda ukiga production ukiga kuririmba kandi ubizi ariko kugira ngo hatagira umuntu ukujya hejuru rero kubera izo hardship twagiye ducamo byageze ahantu ikigoye no gufata icyemezo uvuga ngo hano antuka ibishoboka turi n'abantu bazi kubana n'abantu benshi ku buryo nyine dufite supporting system iri strong dufite na catalogue iri serieux buriya abenshi ndi kuvuga generation nagiye mubwira mufite catalogue iri serieux so nago rero igihe cyose washakira gukora ikintu ntago byakugora. Ibibazo byanjye bimwe bigenda bitari seriye ariko nyine nka kibaza kubera abantu bakivuze bajya bavuga ko muri generation yanyu ngo Bruce Melody ni umurozi ese nawe ugira umupfumu karabaye kugira niyo mpamvu mwagarutse rega abazima baragenda bagaherayo mwebwe mukahita mugaruka bro njyewe mva mubwire abantu bazimye bakagenda nuko ntashaka ko tujya mu mazina ushobora kumenyesha izina mbwete uyu muntu swati imyandikire ye ntiyari irenze cyangwa se imiririmbire ye ashobora no kuba ari n'umuririmbyi mwiza ariko ntagire akafite adafite ubushobozi bwo kwihimbira so hakaba nk'umuntu uva mu buzima nko muri kariyeri ye umwe wari umaze icyo kintu cyamuzamuraga agahita azima. I don't think hari umuntu waza ari well equipped ari umuririmbyi mwiza ari umwanditsi mwiza ari umunyamuziki mwiza umukompoza mwiza ngo byange ntabwo byakwanga. Ndashaka birozi rero nta birozi kabisa. Ikiganiro ndashaka ko
kiba nkaho kirangira dukoze ntabwo twakwirirwa hano nta nubwo nshaka ko uhaguma cyane cyane ibindi bintu abantu baraza kubikubariza ahandi ubwo uri muri media tour ariko ubaye uri umuntu wakwadvisinga The Ben muri uno mwanya wamwadvisinga iki abari codinga muri coding Ben inshuti yanjye cyane kandi mfite nimero ye ntumbwire ko nta kintu ugiye kutubwira nta kintu nakubwire gute se kandi nagira Ben inama hano kandi mfite nimero ye n'inshuti yanjye actually ndi muntu duhura kenshi n'ejo bundi yari hano muri anniversaire yanjye ntabwo rero ntabwo namugira inama hano Ben sorry njye mfite ikibazo nawe Bruce ntabwo wayimugira hano n'abajama banyu kubera iki nabagira inama hano kandi gusa ikintu nababwira bo yakwinginze uyu nguyu umugira inama gusa ikintu ngiye nabwira Bruce na Ben nizeye ko bamenye nyine gutandukanya ririya hangana ko nta n'intambara ibirimo nubwo ntemeranyaga nabyo number one badutemo n'akaririmbo bombi I think kakaba karenze iyo niyo advice ubahaye mu busabe nta nubwo ari advice noneho mpera Shafi advice Shafi agiye kwiga kuririmba kuko ni umubyinnyi urumva ubyihinga bro uziko Shafi atazi gutera ipasi menshi uzi gutera abaye gute mu mahanga simbizi kabisa ariko urumva afite mama Shafi aratetesha byatari I think n'aba sisters be ejo bundi yagiye gusari kwijuma amikanzu ngo nyimutere namwe ya bro yaba dufite za bifu z'abakristo n'abasilamu ntago nari kuguterera twakwiye ko turi kurwana umuntu azi gutera ikanzu ni ishati ivanze ndende ni ishati ndende kiroroshye kugira ariko nyine umva agiye kwiga gutera ipasi guteka ikintu cyonyine azi ni ukubyina buriya azi kubyina abyina nabi ariko arabizi Shafi bamwubyina byinamo inama bajya kuinoze gute se oya reka maze ngugira inama winjijisha kangira inama Christopher cyambere ntago azi kuririmba twese turabizi nubwo mwigira nkaho mutabizi murabizi ntago azi kuririmba so abanza agende yige kuririmba nicyo kintu cya mbere cya kabiri ntago azi kwandika indirimbo murabizi ibyo nabyo ntabwo nanabitindaho icya kabiri niwe muhanzi wakoze amateka muri muzika nyarwanda nk'umuhanzi wambara nabi bro look at me wambara nabi bro oya abari fresh man abari fresh oya uriya wicara giturage wambara nabi kabisa uri kumubona kandi ku cyango cy'i Kigali oya ntacakora na si Kigali ariko umva mujye mubwiza abantu ukuri kugira ngo bamenye ibintu bimprovinga mu buzima bwabo ntabwo yambara neza urarara ntabwo ari ibintu man Kigali ni yanjye this is my city so nari mfite imbwa ebyiri imwe irapfa ariko icyumba kiri free cya Otis kiracyahari wabonye abantu banga kubabwiza inyuma batababwiza kuri me nige kwambara ntago azi kuvuga nyine muri public reba nk'iyi live nari ndi kuyireba yambuye nawe body 4
ntagazi kuganira ntagazi gusubiza ibibazo man mwambo na board byataye numvaga naza nkamushikuza telefone ngiye nkikorera interview basi bikagira inzira ugikorera